ikintu cyose wakora utagikunze aka kanya ntabwo wagikora neza. Kuri icyambere ni ukora ikintu ugikunze. Icyo kintu namaze kubona. Aka kanya ushobora guhita umbwira Juma ihindure ipede. Wanja wabitinda. ariko isi yakanawe koko. Urumva ko ako kanya mbashatse kukwereka icyo ndicyo. Ariko kundi mwanya ukongera ukambwira ati ihindura umusinzi. None se ubundi iyo uhindutse ipede abo kwa Karasiyare cyangwa se abo kwa Nairovarezi papi ndashaka kubabwira ko uyu munsi nahaze nta kintu na kimwe nkeneye uhinduka ipede iteretwa cyangwa uhinduka ipede itereta. Njyewe ndatereta ntabwo bantereta n'ukuri k'Imana ndatereta pe kuko ntabwo navuze ko nazemera umuntu uzantereta. Biriya bintu byo kumbwira ngo barantereta baza bambwira ngo turacisha inyuma njyewe nzaca imbere aho kugira ngo nce inyuma pe ahubwo urashoboye. Anyibukije hari umutipe umwe njya nkunda kubona sinzi ukuntu yitwa ariko hari ikibazo njya nibaza uriya mutipe akina ari umusinzi aba ari umusinzi. Ibintu byiza ko dukurikiye aho hose mu bice bigiye bitandukanye nizere ko umeze neza wowe uri mu nkuta enye z'igihugu avuga mwenye tuceka ishyaka manajya ni wa mugabo udakina n'abantu ukina na babibi turi ku rw'imisozi igihumbi yandika urw'imisozi ushaka yandike inote igihumbi cyangwa wandike igihumbi mu mibare hanyuma ukane like share ni subscribe kugira ngo ukomeze ubane natwe. Aba bagabo bari imbere yacu nta numwe mutazi si ubwa mbere ni inshuti zanjye n'abantu banjye ba hafi n'abakinnyi ba filimi nyarwanda ariko baritonze cyane ariko mu kanya nanone ntabwo baza kwitonda birengeje ibi ngibi ahubwo barishima birengeje bro tumenyetse subira amahoro Trulax Justa comedy and fresh musaza ibintu ni amahoro. Justa n'ibiki muramuzi nagara bwa mbere aje hano ndetse n'umusaza nawe nshaka kuvuga ibintu byinshi ntabwo nongera kukuvuga baranzi no ubwajije uno mugabo uri hano haruguru yaje avuga byinshi ku byo yakoze ku byamubayeho n'ibiki byararangiye noneho hepfo bari basangiye ikinyoma cyangwa ikibi ariko nanone muri ka gatwiko bakomeza twamamaze filimi yacu nyine twashaka imenyekana bayita Indagengo marafiki 50 naho ngaho uyisanga kana subscribe like share ndetse na comment. Kuri ubu ngubu tuje kuganira nabo ntabwo tuvuga byinshi turaganira ku byo bitandukanye ariko tuje kubanza kuganira kwanza kuri filimi zabo cyangwa kuri filimi yabo hanyuma tuze no gusoza tuvuganaho byinshi bikeya byo bitandukanye. Boss CEO wa marafiki 50 meze neza ni amahoro nta kibazo. Waratuzanye tuje ku bya filimi ariko nanone uri kumwe na cyabakobwa banjye mu mureke ntacyo bitwaye. Impamvu mvuze ngo cyabakobwa icara neza mu byoko impamvu yo cyabakobwa epawe ni umukinnyi mwiza ukina yigira nk'ipede cyangwa nk'umukobwa ndabeshya ariko ubu se kwigira ipede byambera aracyanza bigerageze ndebe nese muri iki gihugu birabujijwe biremewe niko mvuze ngo cyabakobwa karakara uri umuhungu uri umusore uzaba n'umugabo cyangwa uri umupapa muri rusange. Noneho reka nkubwize ukuri ubwo ngubwo noneho mfite ibinyabibiri ndi ikinyabibiri akantu gikora gusetsamo hari akantu gikora gusetsamo muri la filimi ya Indagengo kankubitiremo wisaza amwumbikiye musaza murantunga uyu munsi kombi tubanza ntazi ko musetsa gutya ntabwo dukina n'abana mukina n'abandi babibi bubahwe so ako kantu bujombyemo si sawa gukina nabibi nyine na babibi kinye n'abana mu ngana abana ni rib ntabwo ndi umwana n'umupapa ariko gukina n'umwana ntibivuze ko ari ribu ntago umwana nabyo niwe nakina nawe gukina no gutanga uburere ubwo umwana kumukinisha bivuze nyine n'abana nshaka kuvuga ndimo ndabwira baba papa bakire n'abana batabyaye abana bakiri bato bakabakoresha imirimo ivunanye neza n'ugushuka abana batabyaye aho ntago ari ugukina n'abana ubwo n'ugushuka biganisha mu buryo bwo kuba hohotera
si nyina n'abana reba batujuje imyaka 18 y'ubukure ukina n'abandi baba mama ni ukuvuga ngo wowe ntabwo ukina n'abana ukina n'abamama mama nyine bawe umupfubuzi wowe uri umupfubuzi atubyihorere impamvu ntari we ni uko gukinisha umuntu mukuru cyangwa umuntu ukuze nta tegeko riguhana kereka umufashe ku ngufu ukamuhohotera ariko umwana n'umwakumvika ko uba wamushutse ariko uri kumbona cyangwa ntabwo uri kumbona mvugira ati marafiki 250 ya na Juma comedy Instagram TikTok bose bimvute ko bicaranye n'umukozi wawe arimo aragusetsa cyangwa arimo aransetsa umuhungu arasetsa cyane gusa mba nishimye nanjye gusa ntabwo nari nzi ko asetsa cyane bingana gutya nabyandenze so turi kuri filimi wenda niyo tugiye kuvaho umwanya munini ariko si munini kuko igihe nyine kiba kijyana kiturya isata birenge kimwe kiraducika ariko nagira ngo nkawe CEO wa Marafiki 500 cyangwa Indagengo ubundi ijambo Indagengo ryaturutse kugira ngo uyikreye izari filimi imeze kuri cyangwa yitwa urabona ijambo indaya navutse ndisanga gasanga umuntu arasirimutse batangiye kumwita ngo ni indaya ariko ngiye nareba ngiye ntago ndifata nk'ijambo rikaze cyane kuko bamwe barifata nk'ijambo byacitse indaya ngiye numva nyine ubona bisa nkaho bibangamye ku rundi ruhande rumwe ariko ni ijambo rikunda gukoreshwa cyane bitanekereza yo kuvuga ngo iriya filime dukora ndamutse ubundi cano yacu yitwa Marafiki 250 noneho filime dukora yo tuyita Indagengo ariko urebye ni uburyo nyine bwo kugira ngo yumvikane cyane ntago dukora ibijyanye n'indaya tuzajya ngo turi indaya Julax cyangwa Juma Mustard tuziranye Justa Mustard twuziranye mwana iriya kwakitinga kuriya byaje bite kugira ngo wakitinga bigize umurezi bugize umuntu ruje beze ku munwa plante kuhehe ugenda uhengereza arimo warinyesebura iriya rori wayiteguye ute cyangwa yazize ngo wisange mahari aka kanya n'ubu nahita mwakitigiraho kugira ngo ubashe kubibona jyewe ujumurano cyangwa se Just mfite uburyo bwanjye neguramo ibikorwa byanjye naba ndi muzima cyangwa nasinze nanyweye ariko bitavuze yuko njye ntago nk'inzoga ninkera agafata ka fiesta okay reka mubwire rwose ndi muzima umva amubonye sasa rero umuntu arabizi cyane ariya umbajije ngo gutego natinga ngo ndi nigize iki cy'abakobwa wisize rouge beze nisize rouge bezo niba rouge bezo cyangwa fondote no biriya bituruka mu mutwe ni ukuvuga ngo iyo ufite impano ahantu hose ugeze wisanisha n'ibyo wasanze ariko n'ubundi n'ikintu cyose wakora utagikunze aka kanya ntabwo wagikora neza kuri icyambere ni ukora ikintu ugikunze nicyo kintu namaze kubona aka kanya ushobora guhita umbwira Juma ihindure ipede wanjye wabitinda ariko isi yakanara koko urumva ko ako kanya mbashatse kukwereka icyo ndicyo ariko kundi mwanya ukongera ukambwira ati ihindura umusinzi none se ubundi iyo uhindutse ipede abo kwa Karasiyare cyangwa se abo kwa Nairovarezi papi njyewe ndashaka kubabwira ko uyu munsi nahaze nta kintu na kimwe nkeneye uhinduka ipede iteretwa cyangwa uhinduka ipede itereta njyewe ndatereta ntabwo bandereta n'ukuri k'Imana ndatereta pe kuko ntabwo navuze ko nazemera umuntu uzanere biriya bintu byo kumbwira ngo barandereta baza bambwira ngo turacisha inyuma njyewe nzaca imbere aho kugira ngo nce inyuma pe ahubwo urashoboye anyibukije hari umutipe umwe njya nkunda kubona sinzi ukuntu yitwa ariko hari ikibazo njya nibaza uriya mutipe akina ari umusinzi aba ari umusinzi mbona buri gihe aba yasinze
ibiganiro bamukoresha aba yasinze uriya mutipe ni umusinzi uriya bamwita Rusine Patrick ni umukomedi mwiza cyane uzi icyo ashaka n'icyo akora ntabwo aba yasinze urashoboye uzi buriya rero hari igihe mwebwe muba mutazi icyihishe mu muntu ariko njyewe nka Rusine ni nka garafiye wanjye ariko ntaganije ngo kwagitinga pe kandi aka kantu ni mweze ndashaka ko Rusine azakabona ni ukuri ko Imana ndashaka ko Rusine azakabona ndetse na Kibonke bakagaho biriya bintu byanyu byo kwigira none ubu wamfasha sibyo agitinga nk'umuntu muzima noneho umuntu uri seretire ko wabishobora umuntu usore bose arambajije bagitinga nk'umuntu uri muzima ndashaka kubabwiza ukuri ku ibyo nari ndi kuvuga njyewe uriya Rusine mubona Patrick cyangwa se na Kibonke iriya filime umuturanyi bari ubwabo nyine nuko ni abasitari baramenyekanye ariko aka kanya umamagaye ukanshyira muri Rusine ukanshyira muri umuturanyi nakubwiza ukuri ko ndi kwagiti twavuganye ndi umusinzi turi kuvugana ndi muzima ngaruke mu businzi uri muzima ariko ushobora kubukunda gusinda ngewe ngiye gushyiraho 2,000 hano niyagitinga iminota 5 ari muzima atasi yabijyana ameze neza kuko ngiye ndi kubona kwagitinga nk'umusinzi byamukukiyemo ndi kubona ubuzima bwe bwose ashobora kuba yaribereye umusinzi ububwire bose wowe usabye kwagitinga ndi muzima iminota itanu ngiye kugerageza ni ukuri ko Imana inyitse ndababwirira muhite mubima mite mbinywa agapeti sikoro bahite bakazana bose urabyemeraga iminota 5 n'inyuma ndakanywa kubera ko ari intego yego ubundi hohenge ndakanywa kubera ko ari intego ngewe ndabona ntabwo wabasha kwagitinga nk'umuntu muzima bose arambajije bakunzi ba ujwi imisozi 1000 bose arambajije ushobora kwagitinga iminota 5 utasinze kandi utasinze urumva ko ndi muzima ndushana n'umunyamakuru gutekereza urumva ko njyewe abakunzi nari nasinze ubu ngarutse kugusubiramo ibyo mbashije ndi muzima wamusore mbaza icyo ushaka Juma uri umwe nyine mu mboni za rubanda cyangwa mu bantu bari hano hanze mu bantu bari hano hanze biraza kumusha bakengera si n'iminota 10 n'iminota 10 so bakunze urw'isubizo zombi turimo kuganira na Juma cyangwa the CEO wa Marafiti 50 cyangwa Indagengo Juma ni umwe ndimo ndamureba neza cyane acting nk'umusinzi imirebere byose birakunda umazi ya kingana iki uri muri semanya sasa rero kumbaza igihe maze ibi bintu nsa nkaho nabivukanye ko iyi ni Imana imbamo ntago ari impano nihirinzemo nishakishijemo ko ntabwo nshobora kwagitinga ndi umusinzi cyangwa nagitinga ndi pede cyangwa se ngo nagitinga ndi umuntu muzima atari Imana ibi bintu byanjemo kuva kera niga primaire kuko ndibuka na school ninjye muntu wabaga uyoboye ibintu by'amakinamico mu kigo kandi ntabwo wategura ikinamico utabyifitemo nk'Imana ugomba kwandika ukaba ufite abakinnyi bagomba kwikina buri wese afite role ye urumva ko ibyo bintu ni ibintu njyewe nkiri ku ishuri nakundaga gukina amakinamico ibintu by'inzenya bisetsa abantu cyangwa se ibintu byigisha nkakubaza akabazo k'amatsiko nta kibazo wibuka nk'akantu kamwe wakundaga gukina ku ishuri gasetsa abantu ndakibuka cyane kera hari akantu nigeze gukina ku ishuri hari igihe natashye mu rugo noneho ndangije ngeze mu rugo papa arambaza nitwaga Emmanuel ubu nitwa Juma papa arambaza ngo niko Emmanuel ahita areba ku isaha uzi isaha ugereye mu rugo ni sangahe ndaseka
nyamara guseka yanciriye amacandwe mu maso nk'ikiro cy'amacandwe. Ikiro cy'amazi wari wagipema nk'ikiro cy'amacandwe. Amacandwe ndayihanagura mu maso nyagira gute, yageze gutya yose aragenda ahita papa mu maso. Uwo munsi bampaye igihano cyo kurara mu giti. Naraye mu giti cyo mu gipangu gute. Ako kantu ko yakinaga ku ishuri. Eba ako kantu nakundaga kugakina iyo nakakinaga kose. Atubese yasinze. Urabona ko bya bibiri abantu n'abashuru. none se urabihuriye n'ibyo kubakuriye mumbajije ni agaki nakundaga gukina noneho umbwisetsa abantu nakubwira akantu kambayeho ko papa yancira ikiro cy'amacana. none si ibyo bihuriye n'ibyako nakwaje akantu wakundaga gukina ku ishuri agakomedi wakundaga gukina ku ishuri nako komedi n'urwenya. Urwo ni urwenya nakinaga ku ishuri gusetsa abantu ari nasetsaga abantu batandukanye. Iyo ni komedi n'iki komedi n'iki wa munyamakuru hari ugusetsa hari gushimisha abantu guseka biva mu aka kanya ushobora kumbwira icyo kigansetsa uba wagize utuba wishimye. Iyo usetse uba wishimye. Ako kantu nakoreshaga kari uburyo bwo gutuma abari aho bishimye. Ntabwo nagakoreraga muri lokasiyo turimo ejo nzagaruke nkakorere nagakoreye Kosimusi ndongeye ngakoreye i Remera. Gusa muri kumbaza iki ahubwo mumbwira ati bibiri byanjye nabiri ngewe ndabona byanjye nabiri kamera uyu mutipe ntabwo yashobora kwagutinga iminota 5 ari muzima cyabagoye ka fiesta nkamwe iminota 5 yuze sinababwije ukuri ntabwo wagera yari itaragera avuye mu kiganiro so ibyo ari byo byose natsinze akunze iminota 5 akina akora nk'umuntu muzima. Bosi njyewe ntabwo nemeye ibintu uvuze pe. So tukiri aho ngaho tugana ku musozi ati kuki utemeye ibintu uvuze. Bosi ati nasinze. Bosi ari kusoma mu businzi. Yewe nge ndashaka ari kusoma mu businzi. Uyu munsi mwadutumiye yasinze. Ndashaka kuzahura nawe ari muzima noneho tukareba uburyo azaba yatinze. Tugeze ku musozo ikindi kintu dusorezaho muri abantu mwagaragaye nyine mu nzira itari nziza kuri ubu ngubu umukunzi wa Juma wari umunyeshuri yamubonye n'ibiki avuga byinshi baza kwiyunga imera neza amenya ko yarashoje kwiga ariko yarataramenya diro aza kumusaba imbabazi n'ibiki birarangira. Wowe waje hano uvuga uko byagenze n'ibiki ibyo byararangiye mwese ko muri kumwe ndagira ngo hagire ubaza undi nawe amubaze kubirabira mwakene jewe bosi ngiye kumubaza ni ukuri kw'Imana. Ese bosi ko nabonye ikiganiro uri kumwe n'igikobwa ukiri hejuru bosi biriya bintu byari byo cyangwa agateguro? Biriya bintu ntabwo byari byo reka nkusubize biriya ntabwo byari byo kari agateguro ko ni umunyamakuru umwe Isiyaka manager niwe muzi yadusanze muri shoot turimo turashutinga arambwira ngo wamfasha ukantwikira bijyanye by'iki gihe baraye ngo nagatwika